mbere ko tureba igiciro cya nyuma ari ikintu twavuze tukwiye gusubiramo yuko nimba buri kintu cyose Imana yaremye kigengwa n'amahame, rero no kwizera nako gufite amahame. Dusoma mu Baroma yuko ukwizera nako gufite itegeko rikugenga, kandi twabonye muri definition ya principe cyangwa ibisobanuro by'ijambo principe cyangwa amahame, twabonye yuko kwizera gufite amahame yako. Igihe twumvise twakurikiye uko la Russe definisa principe cyangwa dictionnaire la Russe ivuga ku byerekeye principe cyari cyo, twabonye ko bavuga ko mu ma definition yose twahawe ari no ko principe n'amategeko imwe mu ma definition ya principe twumvise ko principe n'amategeko. Umva rero hano Baroma ko bavuga umukara avuga hano mu Baroma ibice bitatu ku murongo wa 27 mwumve ko bivugana. None si twakwirata iki? Ntacyo. N'ayahe mategeko yabitubujije? N'ay'imirimo? Reka da, ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera. Amen. Niba ko kwizera gufite amategeko. Mwanyumvise hano? Kwizera gufite amategeko akugenga. Nimushaka amategeko muyaramplace na principe. Kwizera gufite principe zako. Mwanyumvise? Babandi bashaka kuba mu bukristo ngo bw'umudendezo baribeshya cyane, baritiranya umudendezo Kristo aduha hanyuma no kuba ibyigenge. Umudendezo Kristo atanga nimuhitiranye no kuba ikigenge kidafite itegeko rigitwara, kuko no kwizera nako gufite amategeko akugenga, kandi amategeko turayabona rero ni amahame twavuze. Amen. Ihame rya mbere muragibuka uko ubundi ndasoza. Kwizera kugengwa n'ijambo ry'Imana. Nta jambo ry'Imana uzi nta kwizera wagira kuzima. Ayibise murabyuka twavuze ijambo ry'Imana. Kwizera guhanga amaso nyiri jambo. Kwizera ni guhanga amaso ibigeragezo n'ibibazo. Kwizera guhanga amaso supernatural, guhanga amaso ibitaboneka by'Imana, kuko hariho dimension surnaturelle. Hari isi tubona, hari n'isi itaboneka. Kwizera rero gukorana n'isi itaboneka bikagira ingaruka kuri isi yacu. Niyo mpamvu kwizera guhindura ubuzima bw'abantu, guhindura ishusho y'ibintu. Imana ishimwe. Reka rero twihute rero turebe imfashanyigisho Imana yakoresheje kugira ngo yigishe Aburahamu ibi byose twize uyu munsi. Turabikora twiruka vuba. Imana ishimwe. Niyo mpamvu Yesu yakomeje kugaruka, iyo amaze kwigisha yavugiraga abigishwa aya magambo ngo muzaba abahiriwe nimuyashyira mu bikorwa. Aho niho byapfiriye rero. Amen. Muzaba abahiriwe nimuyashyira mu bikorwa. Aho niho abakristo batsindiwe. Nous ne mettons pas en pratique toutes les paroles de Dieu. Ntabwo dushyira mu bikorwa amagambo yose. N'abashyira mu bikorwa bishakira ayo basurinye en rouge. Le verset babyita le verset en rouge. Imirongo bo biyitiyemo, amen, abanyura niyo bashyira mu bikorwa. Nimba hari abashyira mu bikorwa, bashyira mu bikorwa ayo bashaka. Alors ibyo ntabwo bizana itangazo. Katugire vuba turebe Abrahamu iby'Imana yamubwiye, hanyuma twiga Itangiriro. Amen. Tuye mu Itangiriro, aho no turangiriza 13 mwageze. Itangiriro Genèse, Itangiriro 13 mwageze. Haleluya. 13:16. Kandi nzagwiza urubyaro rwawe
ruhwane n'umukungugu wo hasi, umuntu yashobora kubara umukungugu wo hasi, urubyaro rwawe narwo rwazabarika. Amen. Amen. Ngo azahindura urubyaro rwe rungane n'umukungugu wo hasi. Ariko ahawe iki? Aho isezerano. Ariko Imana ibona ko bidahagije kugira ngo abe umugabo azagendana nawe, kugira ngo Imana yiheshe icyubahiro. Kuri turubaka ubuzima bwo kugendana n'Imana, aribwo buzima burema bugaragaramo ibitangaza by'Imana. Dore rero Imana rero pedagogi yakoresheje nk'umwarimu mwiza w'umuhanga, urebe ukuntu yamufashije kugira ngo abitahure. 15 dore ku murongo wa 5, dusome umurongo wa 5. Haleluya. 15:5. Reba pedagogi y'Imana. Aramusohokana aramubwira ati, rarama urebe ijuru, ubare inyenyeri niba wabasha kuzibara. Ati, urubyaro rwawe niko ruzangana. Amen. Mubona Imana yakoze iki mu kumusohora hanze Aburahamu? Amen. Ngo arebe ku ijuru, mu gihe ijoro ryijimye inyenyeri ziboneka. Imana irashaka iki? Irashaka kubaka iki muri Aburahamu? Mwebwe muko mwibaza. None se ko yamubwiye, yamuhaye isezerano, yamuhaye ijambo ngo urubyaro rwa ruzangana umusenyi wo ku nyanja, siko bivuze? Umukungugu wo hasi, umukungugu wo hasi. None Aburahamu akomeza ashidikanya. Imana imubwira ngo sohoka hanze. Imana imureka n'inyenyeri rero. Ati, ubasha kuzibara? Ati, uko niko urubyaro rwa ruzangana. Kuko Imana yamusohokanye. Ari ikintu bita mu Cyongereza blueprint. Blueprint ijambo muri fati. Blueprint abiriza ruvuga ngo mu kumuzana Imana ikamureka inyenyeri. Amen. Icyo bikoze, irashaka kubaka ishusho mu mutima wa Aburahamu ku by'Imana yamubwiye izamukorera. Igihe cyose iyo shusho iri muri Aburahamu, amen, izagumamo kugeza aho Aburahamu atangira kuba muri iyo realite, nubwo abo bana bangana n'umusenyi atarababona. Ariko ntibihagije. Blueprint ni ikintu, nuvuga ngo ni ishusho, amen, yubakwa. Ni nka sote blueprint. Iyo bavuze blueprint, ni ikintu kizana icyerekezo. Tuvuge nk'ikintu kiguha icyerekezo, marke, ikintu gifatika, kikuganisha, kikwereka icyerekezo. Image, blueprint ni nka image iteka iyo uyibonye, amen, iguha icyerekezo, iguha icyo gutekereza. Murabyumva? Ni trace, ni marke isigwaho. Iyo shusho ije hari icyo ikubwira. Imana rero mu kumusohora hanze yabanje kumuha ijambo, abana bazangana ngo n'umukungugu wo hasi. Iramusohoye ngo reba inyenyeri, ngo nimba ushobora kuzibara uko niko abana bawe bazangana. Uyu munsi siyansi iratubwira ko inyenyeri ntabwo zibarika, zifite imibare irenze. Computer yazibara. Nibyo Imana yavugaga mu bisanzwe. Hanyuma noneho Imana ishaka kubaka iki? Ishaka kumuha muri we ishusho izaguma muri we. Igihe cyose azabona inyenyeri azahita yibuka ibyo Imana yavuze. Byubake ukwi? Bibanze byubaka ibyiringiro. Tuza kubibona. Bibanze byubake ibyiringiro. Kuko ibyiringiro ntabwo ari kwizera. Byubaka ibyiringiro. Ariko si ibyo gusa, kugira ngo imufashe rero, umviriza, yahise imuhindurira izina. Kuva none kitwa Abrahamu, zitwa Abrahamu.
père d'une multitude. Amen. Ni kuvuga ngo sekuruza w'amahanga menshi. En fait ni kuvuga ngo ni papa w'abana batabarika. Noneho uzajya ubona inyenyeri wibuke isezerano. Noneho niba kwita witwa nde? Aburahamu. Rivuga ngo nitwa umubyeyi w'abana batabarika. Uko niko bazaba bakwita, nako niwo uzaba uyipresenta. Ibyo byose bizaba bihurira hamwe kukwereka ko ryasezerano riracyahari kandi nzarisohoza. Iyo niyo pedagogi y'Imana. Icyo ni cyo Imana yubase muri Aburahamu. Rivuga ngo biriya rero bitwa blueprint, sibyo? Iriya image Imana yaremye muri Aburahamu, y'urubyaro rungana n'inye zo ku ijuru no mu bukungugu wo hasi. Iyo ni blueprint, ni image Imana yaprintinze muri we. Amen, haleluya. Noneho igakomezwa rero no guhindurirwa izina. Nuko Imana ivuga ngo nzakugira umukire, uzaba umukire, ugirira abantu ubuntu, ufasha abantu benshi, amafaranga atabarika n'ibiki byose, kandi icyo gihe nanihe nugira. Imana izahita iguhindurira izina, izahita kwita izina rijyanye n'ibyo yavuze, kugira ngo uzajye wibuka igihe cyose icyo Imana yavuze, kugeza Imana izagisohoza. Imana imaze kumuha blueprint, iyo image, sibyo? Iyo shusho yuko azaba umubyeyi w'abana batabarika. Amen. Ayo wanze kuvuga ngo le père d'une multitude, cyangwa ngo sekuruza w'amahanga menshi. Amahanga mfite n'abantu. Noneho Aburahamu byamuremyemo ibyiringiro. Ibyiringiro bitari ibyiringiro bisanzwe, kuko hari ibyiringiro by'ububiri. Ndio ndarangiza. Kuko aravuga ngo Abraham espera contre toute espérance. Amaze kubona ko umubiri we ushaje, ibyo Imana yavuze bitarakoreka, n'umubiri w'umugore we Sara ushaje batarabona ibyo Imana yavuze, Bibiliya avuga ngo umviriza, akomezwa no kwizera. Tuza kubona kwizera aho utangana n'ibyiringiro. Akomeza kwizera bituma yiringira yariringiye. Amen, amen, haleluya. Mu cyongereza baravuga ngo yagize hope against hope. Mwumva ibyo? Hope against hope ni kuvuga iki? Ni ngo ari hope ebyiri. Ari hope ya mbere ivuga ngo yego bizakoreka, ndizera ko bizaba, ndiringa ko bizaba. Iyo ni hope ya mbere, sibyo? Iyi hope rero ya kabiri ya Abrahamu, haleluya, ni ya hope, ni bya byiringiro biri supernatural, ni bya byiringiro bibona urubyaro rungana n'umusenyi n'umukungugu wo ku hasi n'inyenyeri zo ku ijuru, noneho bigahangana na bya byiringiro byo mu rwego rw'aha mu isi. Hanyuma biriya byiringiro biva hariya mu ijuru byaranesheje biriya, mu buryo atigeze acika intege ko atazabyara. Noneho arenga umubiri w'icyo umubwira, umwereka n'umubiri wa Sara, hanyuma ariringira Imana. Amen. Muri bya bindi mu buryo bw'isi bidashobora kwiringirwa mu byiringiro byo mu isi. Hari ibyiringiro bidashobora kwiringirwa mu byiringiro byo mu isi. Amen. Ibyo rero biva mu kwizera. Ibyiringiro bikabyara ukwizera, ukwizera kugakomeza ibyiringiro. Mu byumve neza. Ibyiringiro ni future. Ibyiringiro ni by'ejo. Ukwizera ni kwa none. Niyo mpamvu ngo nimukiganyire. Nsoma Linete hariya wa Filipi. Ega tusoma Bibiliya hariya. Ugasanga ntabwo twinjira muri profondeur y'ijambo ry'Imana. Ndarangije kuri ibyo. Abafilipi 4:6 mumve hariya. Muhite mumbwira inshinga ziyo zirakoreshwa hariya.
ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Amen. Mushimye mwamaze kubibona? Mushimye mwamaze kubikoraho? None kubera iki ushobora gute gushimya iyo utarabona? Nuko ibyabaye ibyiringiro byahindutse kwizera ko bifite none. Mwabyumvise se? Niyo mpamvu abantu benshi mu itorero ubwo rwego rwo gushima iyo batarabona birabananira, kuko ntibamenya kwizera ni ukwa ryari, ibyiringiro ni bya ryari, kwizera ni ukwa ryari. Muri kabiri nababwiye kubyerekeye ibyiringiro twise esperance, hanyuma twita neki? Ntabwo mbyibuka, natanze. Twavuze hope and expectation. Twavuze ngo hope ni yejo, expectation ni ya none. Rero ukwizera rero ni ukwa none, gufata bya bindi by'ejo kukabizana none ugatangira kubibamo, ukabivuga nubwo abandi batabibona. Ibyo uvuga ukabivuga kandi ugatangira kubaho nk'uko ubirimo already. Amen. Alléluia. Uko niko kwita kwizera. L'espérance pour demain, la foi c'est aujourd'hui. Na ubundi ntabwo dushobora kumenya ijambo rya Kristo. Reka turangize kandi no kuriri. Mwanditse igihe jambo gitwa blueprint. Ni ishusho Imana yimprima muri mental yacu, muri mental, mu muntu wacu w'imbere. Iyo shusho igihe cyose ikakwibutsa amasezerano. Amen. Imana imuha blueprint Abraham. Yabona umukungugu akibuka urubyaro rwe. Yasohoka hanze nijoro akabona inyenyeri akibuka urubyaro rwe. Iriya ni blueprint Imana yamuhaye. Blueprint. Amen. Tugende muri Mariko turangiriza. Mariko. Jye nahamagaye Mariko 11. Amen. Mariko 11 kugeza kuri 24. Twumve ibyo Yesu atwigisha hano, umwami wacu, umukunzi wacu. Bukeye bwaho mu gitondo kare bakigenda babona wa mutini wumye uhereye ku mizi. Petero yibutse ibyawo aramubwira ati, mwigisha, dore wa mutini wavumye wumye. Yesu arabasubiza ati, mwizere Imana. Nusomere utaha. Uzavuga uti mugire ukwizera kw'Imana. Yesu arabasubiza ati, mugire kwizera kw'Imana. Ndababwira ukuri yuko umuntu wese wabwira uyu musozi ati shinguka utabwe mu nyanja, ntashidikanye mu mutima we, yizeye yuko icyo avuze gikorwa, yakibona. Nicyo gitumye mbabwira nti, ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Wasomye yavuze ngo icyo muzasaba cyose mwizeye mushizeho umutima. Avuze gute? Icyo muzasaba cyose mugishyizeho umutima. Icyo muzasaba cyose mugishyizeho umutima, umva, sibyo? Muzizera ko mwagihawe mukibonye. Niko yavuze. Mwizere ko, hanyuma mwizere ko mwagihawe. Ameze gara gute? Entièrement le verset. Ibyo musaba byose mubishyizeho umutima, mwizere yuko mubihawe kandi muzabibona. Amen. Amen. Mbere yo kwibona mu gihe gute? Kwizera ko mwabihawe muri futur, présent. Amen. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu dans l'immédiat. Mugiye muri murasenga ngo mwizere uwo mwanya ko mwabihawe. Amen.
et vous le verrez s'accomplir. Twe turashaka ngo tuzemere ko twabihawe ariko twabibonye. Aho rero niyo ndagirije abakristo beza benshi bifitiye ibyiringiro ntibafite kwizera. Ngiyo conclusion. Abakristo benshi bifitiye ndavuga abakristo benshi b'ukuri bifitiye ibyiringiro ntibafite kwizera. None ibitangaza ni ibyiringiro no kwizera. Niyo mpamvu nta bitangaza bihari. Wayibise? Niyo mpamvu nta miracle zihari, niyo nta bitangaza bihari. Kuko baratubwiye ngo ibyiringiro ni iby'ejo. Amen. Kuko twiringizwa ibizaba. Ibyiringiro ni iby'ejo, naho kwizera ni kwa none. Gufata bya bindi twiringizwa. Niba mushaka mu yindi mvugo, kwizera ni ibyiringiro bya nonaha. La foi devient l'espérance présente. Mwabyumvise? Abakristo benshi rero bafite ibyiringiro ntago barakagira kwizera. Ukwizera kufata iby'ejo kuhakubiza n'ubu. Ntago uvuga ngo ejo nzabona. Imana ambwira nonaha ndabifite. Niyo mpamvu bakubwira inama ngo utangire ushime. Urabifite already. Imana yabwo icyubahiro. Haleluya. Tukwiye gutangira rero, umviriza, tukwiye gutangira urugendo rwo kuva mu byiringiro tugana mu kwizera. Tukwiye gutangira urugendo rwo kuva mu byiringiro tukagana kwizera. Imana ishimwe. Haleluya. La foi parle du présent alors que l'espérance parle du futur. Amen. Kwizera kuvuga langage ya nonaha. Alléluia. La foi parle le langage du présent. Kwizera kuvuga gukora inshinga y'uyu munsi. Kwizera koresha inshinga y'uyu munsi. Naho ibyiringiro bikoresha inshinga y'ejo hazaza. Niko muhita? Fitiri muhita gute? Hazaza. Mu bitandukanye rero. Tukwiye gutangira urugendo rwo kuva mu byiringiro tugana kwizera. None turaza gutangira rero guhindura imvugo. Amen. None tukakoresha inshinga ya nonaha. Donc la foi parle du présent et utilise le présent. Le présent. Amen. Le présent. Alléluia. Le présent de l'indicatif. Parce que l'indicatif parle des faits réels. Ce n'est pas du virtuel. L'indicatif présent. Je chante. Je possède. Alléluia. J'écrase Satan. Je ne l'écrase pas demain. Je l'écrase déjà. Je possède la chose. Ndafite icyo Imana yanyiringije. Amen. La foi se conjugue au présent de l'indicatif. Ndizera. Ndagifite. Nakize. Haleluya. Nta buribwe ngifite. Haleluya. Nta butindi n'ubukene ngifite. Haleluya. Kwizera kuko gukoresha inshinga ya nonaha. Ntabwo ari ejo hazaza. Ntabwo ari n'ejo hashize. Ahubwo ni nonaha. Ndagifite. Jewe nitwaga Abraham. None ndi Abraham. Kubera iki? Ndafite urubyaro rutabarika. Haleluya. Hanyuma abantu batazi Imana, batazi no kwizera, bagatangira kuguseka. Kubera ko nta na Isaka uragira. Ariko Isaka wawe uramufite deja. Haleluya. Mu kwizera Isaka wamufite. Sara aramukikiye. Haleluya. Abandi ntibabona ibyo uvuga, ariko we Isaka uramufite. Abantu benshi rero mu matorero bifitiye ibyiringiro ntabwo baragira kwizera. Je me répète et je termine. L'espérance n'a jamais créé de miracle. Ibyiringiro ntabwo byigeze birema bitangaza.
ibyiringiro bikurinda kwiheba gusa, nibyo byiza. Mwandike muti ibyiringiro bikurinda kwiheba gusa, ariko ntabwo birema ibitangaza. Ibyiringiro bikurinda kwiheba, sibyo? Ariko ntabwo birema ibitangaza. Kwizera niko kurema ibitangaza, kubera ko kukurura ibiri mu isi itaboneka kukabizana mu isi iboneka. Na niyo ngaruka kuri ya definition mu kurangiza, ngaruka kuri ya bisobanuro Imana yatanze mu Baheburayo 11:1, sibyo? Yuko ukwizera ni assurance. Kwizera ni ukumenya ntidashidikanya ibyiringiro ko bitazaba, ngo ni demonstration, ngo niko kugaragaza, amen, ibitaboneka ko ari ukuri. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. C'est une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Iyo bitaboneka amaso y'abantu atarabona, za 5 sens z'abantu, sibyo? Kwizera kurabidemontra ko ari byo. Abo bakutaga umusazi ko bati yarazi ibyo yavugaga, kuko batangiye kurya imbuto zabyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo wavugaga bo bagaseka, batangiye kurya imbuto zabyo. Imana ishimwe. Haleluya. Ngwino nkwereke yanzusha, kamuzana kamujeka muri salo. Turabona yanzu masekaga. Ngiyi rero tiburiya nanyifite. Hayifite se hehe? Yari hano. Imana yabwa icyubahiro. Haleluya. Ngwino nkwereke wa mu bebe, nguyu yari hano. Ese yagenda gute? Yari hano. Amen. Rero ibintu byinshi ntago byavutse. Reka turangize kuri ibi. Ibintu byinshi mu bakristo bihereye he? Mu nda, ari mu mutima. Ntago biravuka. Kubera iki? Bibuze kwizera. Ni byinshi barabisengewe. Mu magambo make gusa, abakristo benshi abana baheze mu nda, baheze mu mutima. Iyo abana mvuga hano n'amasezerano, ibyo basengeye, ibyo bijejwe, ibyo basengewe, ngo barategereje bivuke, byaraheze mu nda, kubera yuko byitwa ibyiringiro. Igihe cyose ibyiringiro bitarahinduka kwizera, abo bana bazahera mu nda. Ibyo bintu wiringira bizahera mu nda, kuko kwizera niko kubibyara. Hageze rero ko utangira urugendo ko kuva mu kwiringira gusa amasezerano y'Imana, n'ibyo wasabye Imana, n'ibyo wasengewe, noneho ukinjira mu kwizera, kandi ukwizera kumvira y'amahame yako, hanyuma noneho abana bavuke. Isi mu gihe utarabyara n'ugwinda yabibyimbye gute, ntago bizera ko atari amabuye ari mu nda. Bazizera ko ari abana mu bibi mwiza iyo wasohotse. Rero isi irategereje kubona ibyo wiringiye mu Mana muri Kristo Yesu ubibyara, kugira ngo bahe Imana yawe icyubahiro. Turarangije. Haleluya. Amen. Amen. Rero abakristo benshi inda zirabyimbye zigera hariya. Kandi koko baratwize harimo, ariko harimo amasezerano, noneho aheze mu byiringiro. Ibyiringiro rero ntago bipfukamisha isi. Ibyiringiro ntibipfukamisha isi. Isi ipfukamishwa no kwizera. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ibyiringiro ntago bipfukamisha isi. Isi ipfukamishwa no kwizera. Reka vuga n'indirimbo iri mu igitabo cy'agakiza, ariko mu Kiswahili iravuga ngo mashujaa wote wa Biblia hawakufurahi kwa anasa,
tena wakaenda kwa imani ya kutetemesha ulimwengu. Vangu intwari zo kwizera za Bibiliya ngo zagendeye mu kwizera kwahindishije imishitsi isi ico gihe. Ngo banesha umwijima na Satani, ngo icyubahiro n'ikuzo bihabwa Imana. Nago bivugwa ngo bagendeye mu byiringiro bindisha isi umushitsi, bapfukamisha isi, amen, hanyuma banesha isi na Satani. Oya, ngo bagendeye mu kwizera bahindisha umushitsi isi. Abo ni ba Paulo. Bapfukamisha Satani n'abadayimoni be, banesha isi na Satani, icyubahiro n'ikuzo bihabwe Imana. Uko kwizera niko kubuze. Ibyiringiro n'ibyo abantu bafite, ariko kwizera kwarabuze. Kubera kwizera gufite amahame twavuze. Uyu munsi rero nushaka ko bidahera mu nda, amen, bigaragare isi imenye Imana yawe, tangira urugendo rwo kuva mu byiringiro ugana kwizera. Aho niho bazamenya Imana yawe. Nawe ubundi bazavuga yego turabundira twita, ariko ntabwo tumenye birimo. Bishobora kuba ari ibyatsi cyangwa amabuye. Tuzamenya ko ari umubebe mwiza umubyaye. Amen. Arageze rero ko ibiri mu nda yawe tumenye ibyo ari byo. Sibyo? Bishobora kuba ari icyuka gusa. Tureka tumenye ibyo ari byo. Nubyare itangaza by'Imana. Haleluya. Hanyuma bipfukamisha Imana. Haleluya. Twebwe igihe Imana yadukoreshaga mu ntangiriro, Imana iduhamagaye, mwabivise, abantu bamwe babifata nk'urwenya gusa, n'abasore baraho ko twari dukira abajene, sibyo? Ariko mu nyuma ibyo ibyari mu inda, sibyo, ikavuka, ntabwo ari twe turinda kubemeza, baremezwa n'ibivuka. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Ntabwo bemezwa gusa n'ibyo twavugaga, bemezwa n'ibyavutse n'ibivuka, none na bya bindi tuvuga bakabyemera, hanyuma ikuzo n'ishimwe rigahabwa umwami wacu Yesu Kristo. Imana ishimwe. Iyo wabyumvise, igihe cyose ari ibyiringiro, ntabwo uzapfukamisha isi n'abadayimoni bayibase. N'igihe ibyiringiro bizahinduka kwizera. Uyu munsi rero nibaza ko wumvise ukwizera uko gukora. Wabanje kubwirwa ibisobanuro by'ukwizera, none umunsi wahawe imikorere yako binyuze mu mahame agenga kwizera. Uzaba uyiriwe nushyira mu bikorwa. Reka dusenge. Mwami, turagushima kuri uyu munsi wa gatatu wongeye kuduha, kugira ngo dukomeze gushaka mu maso hawe, ariko tuniga, kuko uyu munsi twawise ishuri ryo kwizera. Urakoze Mwami. Reka aya magambo ari aba bayumvise hano n'abazayumva kuri internet azabafashe nabo ibyo byose Mwami byaheze mu nda bivuke, kugira ngo isi imenye uwo twizeye. Urakoze Mwami. Umugisha rero buri muntu wese yafashe umwanya wo gusenga kuri uyu munsi, cyangwa agasenga afatanyije no kwiyiriza, kugira ngo Imana ntazabure ingaruka yabyo, ntazabure umugisha wo muri byo. Ubasha gukora ibirenze kure cyane ibyo twibwira n'ibyo dusaba, mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Amen, amen. Amen. Uzajye wibuka rero ziriya ntambwe ko ari 3. Abaza kuba mu giterane ubwo turacyari kumwe. Yesu abahe umugisha.